cyane channel yitwa Digital Wealth Rwanda, hanyuma ngewe uhora ubaha amakuru kuri iyi channel nitwa Serge. Nizere ko mumeze neza, abagiye gusenga uyu munsi nizere ko byagenze neza, nanjye amateraniro yagenze neza. Ijambo ry'Imana ryatugezeho kandi ryatwubatse. Rero amakuru mbafitiye meza rwose, kandi nimugerageza gukurikira mpaka musoje. Sinzi impamvu abantu banebwa, umuntu agatangira video akayireba iminota 2 agahita arekera. Kandi ubundi iyi Digital Wealth Rwanda, iyi channel ni imwe muri channel nkeya cyane mu Rwanda ivuga ku bijyanye na cryptocurrency ndetse no ku bijyanye na forex trading. Ni imwe muri channel nkeya, ntabwo ari nyinshi mu by'ukuri, nawe nubikoraho ubusesenguzi uzabibona. Rero winebwa. None se kureba bya bindi bisetsa ukarangiza video imara iminota 40, nta mpamvu ahangaha barimo ubwenge nabwo bwagufasha kandi rwose bikagira umumaro. Ujye wihangana urebe irangire. No kuvuga rero tubafitiye amakuru meza ubu ngubu. Reka manze na ya crypto by'umwihariko ngira ngo mbagezeho. Mu by'ukuri nagira ngo manze wenda ntangire mbereka ibihugu birimo kwemera kugeza ubu, updates zihari ku bijyanye n'ibihugu birimo kwemera Bitcoin nka rigotenda, nk'amafaranga y'ukuri, cyangwa se n'ibindi bitayemera nk'amafaranga. Bitcoin murabizi ko ariyo crypto ikomeye yabanjirije izindi cryptocurrency. Rero ubu ngubu ikaba ihenda cyane, iri mu bihumbi birenga 43 by'idolari birenga by'idolari. Urumva no kuvuga ngo ni ifaranga mu by'ukuri. Uramutse udafite miliyoni 45 z'amanyarwanda, iryo faranga rimwe ntabwo waritunga. Nicyo bisobanuye. Ifaranga rimwe rigura gutyo. Izo miliyoni utazifite ntabwo waritunga. Ubwo rero abenshi twirebera crypto zindi rwose, izo twita altcoins zigihendutse umuntu ashobora gutunga mu buryo bworoshye. Keretse ariko mu Rwanda dufitemo n'abantu b'abakire babitse Bitcoin nyinshi bashoboye kuzigura, nka Coach Gael ndumva yarigeze kubivugaho ko abitse Bitcoin kandi ntabwo ari nkeya. Uriya mutipe ni umukire. Abantu nk'abariya rero baba ari abo kwigiraho bitari bikeya. No kuvuga ngo ibyo bihugu nibi bikurikira, mbahaye nk'ayo ibyo bihugu nibi bikurikira. Ni ukuvuga ngo duhereye ku byemera Bitcoin nka rigotenda cyangwa se nk'amafaranga y'ukuri ushobora gukoresha uhaha ibicuruzwa ndetse na serivisi, turahera muri Amerika. Amerika ni hamwe mu hantu ushobora kujya ugakoresha Bitcoin ugura ibicuruzwa bisanzwe, ukishyura muri Bitcoin bakakwemerera, kandi muri rusange bakaba bayemera nk'amafaranga ushobora gutanga, akemerwa nk'amafaranga rwose mu buryo bweruye. Ukagura ibicuruzwa runaka, yaba ari muri supermarket cyangwa se ibindi ushaka kugura, ndetse na serivisi bakaba bakwemera ko wishyura muri ayo mafaranga. Murabizi ko ibyo ngibyo mu Rwanda twebwe mu by'ukuri ntabwo biragerwaho ngo bikorwe mu buryo bweruye. Muri Amerika biremewe. Hanyuma no mu bihugu bya Europe, cyo bita the European Union, ko bemera rwose ko byeruye. Najya hariye nkavuga Bitcoin ku mugaragaro, avuga niyo mafaranga mfite, nyamuneka ni mu ibicuruzwa ibi n'ibi, kandi bakanyemerera. Ahandi ni muri Canada. Canada naho Bitcoin yemerwa nk'amafaranga yemewe, nk'uko wemera amanyarwanda, undi akemera amatanzania, undi akemera amarundi, gutyo gutya. Muri Australia naho ni ahantu bemera Bitcoin nka rigotenda. Like Canada, the Australian Taxation Office considers Bitcoin as a financial asset with value that can be taxed when specific events occur. Nuvuga ngo rwose ni amafaranga. Muri Australia Bitcoin bashobora kuyicaho imisoro igakunda. Urumva ko mu bindi bihugu byateye imbere mu by'ukuri baba bageze kure cyane mu bijyanye no kwemera amafaranga y'ikoranabuhanga. Mu Bufaransa naho Bitcoin ushobora kuyikoresha rwose ugura ibicuruzwa ndetse na serivisi. France has implemented regulations for cryptocurrencies and crypto assets as identified by the Monetary and Financial Code. Iza cyane. Urumva aho Bitcoin yemerwa nk'amafaranga y'ukuri rwose, ibi ntako bisa. No kuvuga ngo other countries where Bitcoin is legal, bindi bihugu rero wajyamo ugasanga Bitcoin rwose yemewe mu buryo bugaragara bufatika, atari ikintu uvuga wiherereye
ni muri Denmark, mu Budage rwose naho aya mafaranga aremewe, mu Buyapani, muri Swaziland, muri Spain ndetse no mu Bwongereza. Ibi bihugu ugiyemo ukavuga bitcoin ntabwo ari ibintu bishya. Ni amafaranga yemewe watanga bakaguha igicuruzwa rwose mu buryo busobanutse bwemye rwose. Ibi rero biba ari ngombwa nabyo kubimenya. Ndabizi hari abantu benshi barimo kugenda baza muri industry ya cryptocurrency baba bakeneye kumenya ngo ibi bintu byizewe ku ruhe rwego. Ni ukuvuga ngo ndashaka ko abantu babyumva cyane cyane abashyashya barimo kuza muri iyi industry ko ku rwego mpuzamahanga ibihugu twita ko bikomeye cyane byemera bene ano mafaranga. Twatangiye tuvuga Amerika, sibyo? Murabyibuka. Tuvuga muri Europe, muri Europe. Tuza muri Canada, urumva, tujya muri Australia, tuvuga Ubufaransa, aho hose dusanga aya mafaranga barayemera nk'amafaranga y'ukuri. Urumva rero tuba twarenza East Africa tukarenga na Africa. Ngo ni amafaranga yemewe ku isi muri rusange n'ibihugu bikomeye cyane. Bivuze ngo kuyakoresha rero nta kibi kirimo. Ubwo nimo ndatinyura abashyashya barimo kuza muri iyi industry. Ubwo rero ugiye muri ibi bihugu za Denmark, mu Budage, mu Buyapani, Swaziland, muri Spain, mu Bwongereza, wasanga rwose aya mafaranga y'ikoranabuhanga aho yemerwa. Ibihugu rero bitayemera habe namba, no vuga ngo many other countries have implicit bans for specific cryptocurrency uses. Some of these countries are nibi bikurikira. No kuvuga ngo ahangaha muri ibi bihugu ho unakoresheje aya mafaranga byaba ari mu buryo buri irigo butemewe. Ubwo aho ni muri Cameroon, aho bita muri Central Africa, ako Central Africa ndumvaho, Central Africa ndumva ubu ngubu rwose aho mperukira ubundi bemeye amafaranga y'ikoranabuhanga. Ahandi ni muri Gabon, muri Guyana, muri Lesotho, muri Libya ndetse no muri Zimbabwe. Ntabwo ahangaha rwose ntabwo bemera bitcoin. Noneho countries with absolute ban, noneho abazibaninze burundu batemera bitcoin cyangwa se izindi crypto number muri Qatar. Muri Qatar ntabwo watinyuka kuvuga ibintu bya cryptocurrency. Muri Saudi Arabia naho ntibyemewe habe namba. Mu Bushinwa duheruka naho babaninga crypto. Ubwo rero urumva kumenya n'ibyo bihugu bwabyo biba ari iby'umumaro cyane. Ndumva hano nari nakoreye research naho nsoma nkasanga hari ikintu barimo kubivugaho. Countries which allow cryptocurrency as a legal payment method. Ibihugu byemera crypto nk'uburyo bwo kwishyura. El Salvador, ahangaha ushobora gukoresha crypto wishyura bikemera rwose. El Salvador yo bitcoin bayemeye kera muri 2021. Ubu baranakize kuko urumva niba abantu baramenye bitcoin icyo gihe bakazigura, wenda bakagura cya gihe bitcoin yari imaze kugwa itakiri hejuru, ko muri 2021 nibwo bull run yabaye, niba baraguriye hasi ntekereza ko bameze neza. Central Africa Republic urabona ko yaje kuza mu bihugu yemera crypto muri rusange. Hakaba Abanyamerika twabivuzeho, hakaba European Union, hakaba Abanyakanada, Israel, muri Australia, Ubuhinde, Ubuyapani, Mexique, Singapore, Saudi Arabia. Ngira ngo ino report ishobora kuba ariyo ya vuba byibura, ishobora kuba ariyo. Noneho no muri United Arab Emirates, ahangaho turabizi rwose ko n'aba crypto trader benshi niho bigiriye kubera yuko ngo haba imisoro mikeya. Countries where crypto cannot be freely or openly used, aho wajya kumva rwose crypto ntago zemewe kuvuga mu ruhame, ntago zemewe mu buryo bugaragara. Muri Kuwait, mu Burundi, Macau, muri Maldives, muri bya birwa, Lesotho, Libya, Cameroon, Zimbabwe, Vietnam n'ahandi hagiye hatandukanye nk'uko bahagaragaza. Urumva rero ibyo ako nakanyuzemo. No kuvuga ngo rero crypto zimaze iminsi zizamuka, wenda turebye gato mu by'ukuri amafaranga barimo guca muri crypto yarushijeho kwiyongera par rapport igihe nabivugiraga ubushize.
muri video y'ubushize navuze ko amafaranga arimo guca muri crypto ndumva yarageraga muri tiriyari imwe na miliyari 50 ubu bigeze muri tiriyari imwe na miliyari 64 murimo murabisoma biri hano. Nuvanga amafaranga aca muri crypto akomeje kwiyongera cyane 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 cyane. Ibyo bivuze ngo amafaranga y'ikoranabuhanga arimo kurushaho gukundwa ku isi ku rugero ruri hejuru. Amafaranga arimo kurushaho gukundwa ku rugero ruri hejuru. Nyamuneka niba ufite inshuti hirya no hino zikaba zitazi ko ano mafaranga abaho cyangwa se ko umuntu ashobora kuyatunga, zifasha uzihera no makuru, wowe urabuhawe umugisha binyuze mu gutanga iyo serivisi yo kugira ngo abantu bawe bamenye bene aya makuru kwabaho. Kuko ibi bintu bya crypto bizwi n'abantu bake ku isi, pourcentage itaragera no mu 10% ku bantu batuye isi bose. Nuvuga ngo rero muri crypto urabona ko dere nuko bimeze, zimaze iminsi zizamuka pepe. Yitwa bonk dere yazamutse kuri urugero rwa 443%. Era classic nayo yazamutse ku rugero rw'175%, BTT 187%. Ubu ni mu gihe cy'ukwezi, ndimo ndareba mu gihe cy'ukwezi, uku kwezi aho bigeze muri aya matariki y'ukwa 12 amatariki 10, aho bigeze bimeze bite. Donc izi nizo crypto reba Cardano yazamutse ku rugero rwa 58%. Runa urayibona ukuntu yazamutse, dere mana ngiyi crypto Algorand dere ngiyi crypto Solana yo barebeye mu kwezi ni mu ishusho ya 60 yazamutseho 60%. Avalanche cyangwa se Avax yazamutse ku rugero rw'147%. Muri izi crypto urumva ntabwo wenda umuntu ashobora kudatunga zose nka gutya tuzibona ngo tuvuge ngo zose zamuzamukiyeho gutya, ariko byibura wenda umuntu akaba hari zimwe muri zatunze. Nanjye ukubwira ibi hari zimwe muri izi ntunze, hari zimwe muri izi ntunze kandi zazamutse nzifite, zarazamutse ubu ndazirebaho nkabibona ko zarazamutse kandi ndazifite. Sibyo ko ntabwo nteganya kuvuga ngo natinyuka kuzigurisha, kuko umwaka utaha 2024 nibwo twiteze kuri mu mpinduka zifatika. So urumva turasengera kugira kwihangana ahubwo kugira ngo Imana igihe turinze bizabere mu maso yacu tubibone impinduka koko zibaho. So muri izi rero ntekereza kuko twagiye tubisubiramo kenshi, ibyo byose hari z'abantu bagiye bakunda bakaba wenda ukaba waraguze nk'iyi ADA Cardano ukaba warayiguze hakiri kare, ubuzamuke wakaba burimo kuba wenda nawe bikuberaho, ibyo ukaba waraguze se wenda Shiba Inu nayo nabonye yarazamutse isigaranye amazera ane gusa inyuma y'akitso. Ufite iyo ukunda ikintu kiba hafi. Ukaba waraguze BitTorrent se urabona ko yazamutse bikabije. Tera Classic se ntago wakibaza ngo niyihe nagura. Kuko izi ngizi zose muri izi ngizi turimo kuvuga, iyo iyi Algorand wagura, Avalanche cyangwa se Avax wagura. Donc izi zose ubona aha ngaha ubuzamuke hari igihe bizaba ari ku rundi rwego. Iyi ngiyi twayita nk'intangiriro. Cyo koza ikintu nagira ngo mbabwireho, ariko nk'aya makuru abarimo kuzitegereza zino crypto ni 100 za mbere zitwara neza, sibyo? Crypto 100 za mbere zitwara neza. So amakuru nk'aya rero urumva nayo arafasha. Amakuru nk'aya arafasha cyane. So hano rero barimo kutubwira ngo SNBC ikinyamakuru kivuga yuko Bitcoin is the first asset more scarce than gold. Uribaza ngo kugeza ubu Bitcoin niyo asset cyangwa se umutungo umuntu ashobora kugura urimo kugenda ubura cyane ku isi kurusha gold. Urumva baresobanura. Nuvuga ngo hari ikiganiro cyabaye hano wenda ugerageze ukurikire wumve kadushyiremo. Question about the halving. I've heard it called the halvening or the halving, but either one. We're getting to that in April, I think, right? And that's been a bullish thing before.
I sort of wonder, is it the same thing though? Is that already getting priced in, or is there something technical that actually happens that would make it be priced in closer to the event? So so what we've seen historically is that the 12 to 16 months after a halving is the best performance of Bitcoin. So that's what everybody's thinking about. This time might be different because the price of Bitcoin's higher. We now only have, I think it's 900 Bitcoin a day that come out, so that gets cut in half. It's not a lot of Bitcoin, but what it does do is it makes Bitcoin more scarce than gold. So for the first time in history, you have an asset that is more scarce than gold. In what way more scarce? Let's call it a stock to flow ratio. So the amount of Bitcoin mined every year divided by the amount outstanding, same with gold. And now there'll be, quote unquote, less Bitcoin than gold mined on a relative basis. All right. Yagira ngo murabyumvise ngira ngo murabyumviye Bitcoin mu by'ukuri irimo izagenda irushaho kubura, izagenda irushaho kuba scarce, n'uvuga ngo abayibitse rero umva ntako bisa, ni umutungo ugiye kuzakiza benshi. Hari aho nabonye bavuga yuko hari igihe Bitcoin imwe izayivunja $500 by'idolari imwe ivunja gutyo. So bishatse kuvuga rero ibintu bijyanye na digital assets ntago ari ibintu byo kwirengagiza, ntago ari ibintu byo kurenza amaso. No kuvuga ngo uramutse utari umuntu wenda w'umuday trader ngo ujye muri futures ukore futures trading cyangwa se ukore margin trading cyangwa se ukore spot trading, bwa bucuruzi bwa buri munsi muri crypto, ibyo ngibyo wumva utabivamo ushobora no kugira izo ufata noneho nk'uko nibyo nkunze kwibandaho hano mbabwira, ukagirira crypto ufata ukazibika ukazigura ukazibika neza mu ma wallet yabigenewe. Ubwo ababishaka amakuru wenda bazatubaza ku basanzwe batabizi ko nimero tuba twazishyize muri description, hanyuma ukabika. Kandi umwaka umwe ntabwo ari mwinshi, umwaka umwe kuba twabika umwaka umwe hakaba impinduka amafaranga yacu akikuba nta yindi stress yabayeho, ntabwo bigoranye ibyo bintu. Reka tuzabigerageze kandi tugire no kwizera ko rwose bizagenda neza. So nakagaruka rero mukande kuri like na subscribe kugira ngo aya makuru meza ajye abageraho ku gihe. Turi kumwe cyane vuba aha mbagezaho andi makuru meza kandi mashya. Asante sana.